ngahibaze bafashe idarapo rivuga ubusambanyi barangije bariha uhagarariye abagore, bivuze ngo turashaka ubusambanyi mu bagore basezeranye. Ko uriya mwarikazi yakoze ikiganiro kuko yari yashukishijwe miliyoni 5 kandi nawe yarabanje kuyakwa yanga kuyatanga, none amaze no gukora ikiganiro ndimbati nawe arahamagarwa turatanga izi nizi kugira ngo udasebe kuko inkuru dufite yanagufungisha. Urukumva ibyo byose nuza kubisuzuma uraza gusanga nubundi biba byateguwe ku nyungu z'umuntu ku giti cye. Yego ana rukubirwa ahantu hamwe cyangwa abantu nago barushishikariza kuba ahantu hamwe, sibyo? Ko nta yindi mbowe turabona Sabe yafashe ngo nayo ayi promoting ayizamure ibonere inzu kuri Sabe. Sade perise mese ubona wabaye ibiterane bingahe byo kwitanga, nitanze ibinganike nagiye Musanze aho bitazarwaza mpayobora igiterane cyo kwitanga, nanjye ubwanjye nahavuye ntanze ayo bayatanze nayo yarayazi. Icyo gihe batanze miliyoni 2, sibyo? Tigeze ufatamo n'ijana. Muri miliyoni 2 natanzemo 5 byanjye, ubwo nta bwitange natanze angirikani nyine. Maze kuvugana ngo turavugana ngo ntacyo bitwaye ngo ntabyacitse ngo ahubwo ngo ni abantu batagira akazi barimo barakomeza ibidakomeye ngo ntago riri yari ibendera ry'abatinganye. Ariko soma kino cyongereza hano kiba kincanze anga. Yes, reka nanjye ndetse mbifuriza gukomeza kugwa neza aho muri mudukurikiye muri benshi. Nge nitwa Muhire Jason, iyi bayita MGTV Rwanda, aho nge mukomeza kujya mubana mu biganiro bya buri munsi. Ndetse mbabwira ngo nyamureka mukomeze mukore subscribe muri benshi kugira ngo amakuru tubagezaho nazajye abacika. Reka nongere nsuze abantu bari mu Rwanda, aho natwe dukorere kansuze abantu bari mu nyongero z'u Rwanda cyangwa se bari mu turere tw'u Rwanda dutandukanye, ndetse nibagiwe abantu bari mu ntara gatandatu cyangwa se bari muri diaspora. Abo bose tuba tubakurikira cyangwa se namwe mudukurikiranye, aho nshaka kugira ngo babwire ngo nyamuneka ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye cyane, ndetse mushaka kuba mwatubwira ati ibiganiro tubagezaho twakongeramo iki, twakuramo iki kugira ngo mukomeze mu nshuti zacu z'akadasohoka. No kanya imbere yacu muri kuhabona umugabo wambaye impeta, wambaye t-shirt, rwose ubona ko ni umugabo utuje cyane, ariko benshi bajya bavuga ati uyu mugabo amagambo avuga arakomeye cyane bitewe n'uko angana. Uraho neze sikiye? Muraho muraho. Se kutuje cyane bimeze bite? Umuntu abagomba kuba fieri akabaseriye y'ibyo avuga. Nsuragira ngo ntangire ndi umusazi, nze kuza gusoza ndi umusazi. Umuntu agomba gutangira gake ubundi akajya agenda azamuka bikaza kurangira. Iyo umusazi asarasara buhoro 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 buhoro, arusaratora amashashi ejo akazasaratora, bikazagira akegura ibishyitsi n'amabuye akavuduka. Ugasanga ryavuka mu muhanda. Yes. Ukanasanga yambaye ubusa mu muhanda. Umeze neza ariko? Ndashima Imana. Iki umuntu wagitangiye gute? Ku ruhande rwanjye nta dayimoni, meze neza. Usibye ko nagitangiranye wenda insinzi, naye mfite gukora perime, nibeshyaho gatoya nsindwa n'umukandara, mva ari ibyo gusa. Waricaye umukandara uracomuka cyane wagiye kuwufunga? Kuvuga ngo nakoze ibyo nagombaga gukora, amakoni ndarangiza, nkora parking, tugeze muri kasirikirasiyo ngira fande na fande mbara umukandara nge nibagirwa kuwambara, kandi ari nge umwibutsa. Maze gutsimbura mvuye ahantu ngeze nk'aho kamerili arambwira ati parika, none se shofe kuba ahagurutse nta mukandara, kandi uwo twaye wamubwiye kwambara umukandara. Ubwo niwenze kurira? Urumva nawe byibaze nyine, wibukije afande we uti yibukije. Cyokora siniriwe mvuga ibintu byinshi nyine, nawe nabonye yuko
Satani ari wunsabye mu kanya gato nkako guhumbye hako nari nifitiye icyizere nzi neza ko ndi buyitahane kuko imodoka ndumva amaze kuyimenya imodoka natangiye kwiga 2012 na rimwe 2022 kugeza n'ubu nkihangana nabyo riko nibwo bwa mbere nari nkoze perime bwa mbere wicaye kuri vora ngiye gukora ubivuze gutyo bikubita n'inkuru nabonye mu gitondo icyo umugabo akoze accident ari kumwe n'umupolisi mbona imodoka yarenze umuhanda bahese buriye ikibazo cyari cy'umupolisi ikibazo cyari cy'umunyeshuri ko nzereza ko ari gukora perime iyo nkuru nayibonye ku gihe mu gitondo ni ku gihe ni kuri TV1 ye nayibonye mu gitondo mbona imodoka yarenze umuhanda bavuga ko uwo mugabo cyangwa se uwo musore yari ari nyine gukorera perime cyangwa se uruhushya rwa burundu yapfuye se ya nashaka ko nakintu yabaye kwako bavuze ko nacyo yabaye ariko nyine bayibazaga ngo ese koko ni umuyobozi w'ikinyabiziga yicaranye n'umuyobozi wa polisi cyangwa se umuntu ugomba kugira ngo mukontrole ni gute akora amakosa nk'aya kandi amurebera asanga ubwo hari ako yari kumubwira ko akunda ubugiye gutega amatwi umuntu bikarangira urenze umuhanda ibyo ntago ari igitangaza rega ibi byuma by'abazungu umuzungu abafite uko yabiregeye buruko twabimenya kose ari akantu gato kagusoba nasanze imodoka atari ikintu cyo kumenyerwa nta muntu wavuga ngo azimodoka ikintu cy'umuzungu n'undi cyakwihindukana igihe cyo ibyo cyo cyose sanisa feri yacomoka washiduka ugize gutyo kagonga ya feri ya mu yatera ibibazo wakandagira kuramburi yaje uzi ngo ni feri ukandagiyeho feri utayikandagiye hari uburyo byanga bikunda mese mu kanya ntayo narindi kureba ngo yo muri Zion Temple ibonye kuri Facebook yahiye shofera akayivamo igashyiga kongoka ari imodoka ngo se wamenye ari ibiki biyitwitse mese shofera yari yagendanye ikibiriti mu modoka ariko biba byose birya na accident buriye rero ibyo si ibintu bihanitse si ibintu tugomba kugira birebire turi mwisi kandi si niki dukaraga nyine ntabwo turagera ahantu umwanzi atarasa umwambi yego nubwa mbere twakire kuri MGTV Rwanda aho mamye neza ko buriya tuzajya n'ibiganiro byinshi ariko abantu benshi hari ukuntu bakuze hari ukuntu bagufata bitewe n'amagambo uvuga cyangwa se bitewe n'ubusesenguzi cyangwa se icyo nakwita ngo niyereke ukunda kuba wakwerekana cyangwa se amagambo ukunda kuvuga bitewe n'imana biba yakweretse uyu munsi nshaka kugira ngo tuganire kuri saga nayibonye kuri channel yawe ya Kiranuka TV nayibonye kuri channel yawe ya Kiranuka TV ndetse nongera kubibona kuri channel ya 3D TV aho uyu munsi kibazo cyacita ndetse na Keza wa Pastor Theogene ndetse uyu munsi utakibarizwa mu mwuka w'abazima ngo cyabaye ikibazo kandi wowe ushobora kuba hari amakuru menshi ubifiteho byageze bite utunyuriyemo mu nkuru ntabwo nzi icyo ushatse kumbaza neza nari mvuze ngo ikibazo cya cita ndetse na Keza yego ikibazo mbona cita niwe wagize uruhare rwo kutubwira yuko Keza wa Pastor Theogene azajya kwiga Canada muri uku kujya kwiga Canada bwari uburyo bw'uko kugaragaza ko umubyeyi wiwe apfuye ariko kandi hakaba hakiri abantu bagifite umutima wo gutabara ubwo ibyo byarabaye turanabyishimira ko Pastor Theogene apfuye yari ageze ku rwego rwo kuba hari umuntu wamuboneraho umugisha w'amashuri nyine turabirindira mu minsi mike yitambutse tumaze gushyinguranya kwigendera tugiye kumva twumva ngo wa mwana wari kuzajya kwiga Canada yarozwe ibyo tubibona kuri social media dukurikirana amakuru twumva ngararwaye hashize indi minsi twumva ngo yavuye kwa pastor kwa mama pasteri ajya kwibana mu buzima bwe ibyo uko ari bibiri bibaye nyuma yaho nibwo nge nakiriye umuhungu umwe mu binzahuke turiganira umwana yari umwe mu bo Pastor Theogene yareraga yego mu binzahuke ariko nkaba namwakiriye nshaka kumibaza ku bintu bya Keza kuko nari mbifite amatsiko kandi numvaga abantu babimbazaho mu buryo butandukanye ariko biba ngombwa akankwepa atambwira ukuri kandi nge nari nzi ukuri
mwihorera arikomereza arigendera. Nyuma rero nibwo naje kubona wa mwana na wa wundi nundi wundi uko ari babiri, umwe mubona ku kinyamakuru kimwe undi mubona ku kindi, bavuga ko Keza yatekeye umutwa abantu akababeshya kazajya kwiga hanze muri Canada, ariko ngo ari uburyo bwo kwiba aba diaspora. Mbibonye mu bunararibonye no mu busesenguzi bwanjye, n'ukuntu nzi ko Keza atakibarizwa kwa mama pasteri, mbijoyininze mbihuje mpuje n'ibyavugiye mu rusengero rwa Nyarugenge yuko azajya kwiga muri Canada hakeneye amafaranga, kandi nkabihuza n'uko ari cita wabitangaje. Cyose byose ngiye mbihuza, mbonye ukuntu ibyo cita yavuze ntawe abivuguruje uwo munsi, sibyo? Mbihuza n'undi muvandimwe waje uvuga ko ari umuvandimwe wa Theogene, bakamushyira inyuma ku buryo atigeze amenyekana ngo anavugwe. Usibye wirwanyeho za diru zacu natwe abantu bo kuri iyi mihanda tuba dushaka twa views, wamwumva ukaba wamwakira, nabyo byaje kuba bibi. Umuvandimwe wa Theogene ahinduka umwanzi w'abantu, urumva? Mbihuza n'undi mukobwa wagaragaye witwa Diane, avuga ko afite umwana wa pasteri Theogene, nabyo mu kanya gako guhumbya mu gihe yari ari fiera avuga ati giye bapimishe DNA, mu kanya gako guhumbya tumubona n'ubundi agarutse abeshya ngo na pasteri bamushutse, kandi utunote yaraturiye, urumva? Ibyo byose mbihuje ndavuga nti abasangiye ubusa bitana ibisambo. Nicyo kintu nashingiyeho. Nibaza ukuntu ikintu cyose kije kivugwa kuri uyu muryango gihindurwa ikinyoma kandi mu kanya nk'ako guhumbya. Bivuze neza ati kuko nange iyo sagana nyina nyumvisha ati uriya mugore ni gute umuntu yitabye Imana agaruka avuga ko babyaranye ibi natatangarije kwirimbi, kandi burya kwirimbi burya umuntu yagiye kumushyiho cyangwa se gutangaza ati ubu baramucicikishije rero arewe. None se babashije gucecekesha umuvandimwe uvukana na pasteri yashakaga kumuherekeza nka mukuru we, sibyo? Gucecekesha uwo byabyaranye na pasteri byananirana. Bagize gute? Amwijeje nk'akantu byo byagenda bitaka mubwira ati ikibazo cyawe. Araza akabivuga, niyo mpamvu yaje arabivuga. Bakamuhaye araceceka. Bivuga ngo yaragahawe. Yaragahawe. Namukanya tumaze kuvugana ubajije uriya mutipe. Akumva nari maze gusohora ikiganiro cy'umubishop. Wavuze ati ariko ubundi kuki mwakeceshe Diane? Kandi umwana hari katari n'umwe ko ari batatu, sibyo? Ngisohoye nibwo wa mudama bibonye arampamagara arambwira ngo iki kiganiro none usohoye barakwica, atari ko giye w'amakuru yose mbanyakurikira. Ndamubaza ni none se umurungi Diane umurungi bagucecekesheje gute ngo shabyihore ngo ariko n'ubundi ngiye kugira gute ngiye kugaruka kuko mudama wa pasteri ntari kumvugisha. Umva bamusezeranyije kumuvugisha none ntari kumuvugisha batarimo kuvuga. Eh ntago bari kuvugana, mbese muri make ntibari kuvuga rumwe, nubundi agiye kugaruka. Ubwo zazajya bahora batanga no gucecekesha. Mu kiganiro yongwe nabonye aherutse gukora, yagarutse kukuba ngo uriya mugore avuga ko atigezamo amafaranga, ndetse avuga ko ngo ni kimwe ko uba watumira nk'umutumirwa kuri televiziyo yawe ukavuga ati uyu muntu ashaka kuba wenda wamutumiye reka muhagatike cyangwa se wenda mushakire imodoka, ngo cyane cyane ko afite n'imodoka zicyura abakozi ngo imugeze mu rugo. Ibyo bintu wowe ku giti cyawe wabyumvisha ute? Aposo yongwe nta mafaranga yaguha cyo ni kimwe, urumva? Izo modoka zozo zirahari, ni umuhizi w'amafaranga. Imodoka zaba zihari zaba zidahari si ibyanjye n'ibindebe, nzayimanajinga ngenzura ibyanjye, ibitari ibyanjye bitanyanditseho sinakwirwa mbivuga. Rige wasanga ari tekinike diru cyangwa ugasanga zinahari ariko ugasanga adashaka gutanga amakuru ko zigize gute zihari. Ngiye nkamutangira amakuru, uri umutungo w'umuntu yawukoresha icyo yumva agize gute ashaka. Ariko urabona yongwe subwo kuri iyi mihanda ya YouTube
ni ikihe kiganiro waguri mu 2015 oya nta kibazo dufitanye n'umukaya yari kumpamagara ambwira ko nshaka imana nimfasha turaza kubonana nibitanakunda tuzabonana n'undi munsi azuko kwihanukira ukabwira umugabo mugenzi wa atiyongwe n'amafaranga agira kandi abayeho nyumva neza amafaranga arayafite ariko ntafite yo gutera inyoni sibyo abafite yo gutera inyoni nibo bayatera inyoni nyuma inyoni zikaza zikabigarama zikayona ubuse ari umubyeyi witwa Domina wubakiwe inzu Pasteur Théogène amaze kwitaba Imana nubwo ngo Pasteur yasize atangije umushinga wo kumwubakira iki inzu yitaba Imana atayirangije bitangarizwa nabyo mu rusengero rwa Nyarugenge ubu na Domina nawe tuvuge ko ari imitwe Pasteur ejo bundi aherutse kumubwira ko yamwambuye ariko birangira bavuganye kuri phone avuga ngo yamuguriye icyayi cy'ibihumbi 50 umwe ahanuye yuko ngo Prince Hiding ngo atazigira ashaka miss yaguriye icyayi yaguriye ngo icyayi cy'ibihumbi 50 yaguriye icyayi nde ngo yongo yaguriye icyayi umupasteur cy'ibihumbi 50 urumva abapasteur na bishop baba bagomba kumenyana agaciro kabo ngo icyayi cy'ibihumbi 50 wowe ngewe iyo nkwe icyameshi ni ikijana sinanaherutse no kunywa icyayi ngewe Ubwo se nabifata nko kwishengura cyangwa se kwishyiraho ipeti runaka mu buzima bwanjye ibintu byo kunywa ikintu ibintu nkunda kunywa ni ibintu bikonje nyine ariko ibintu bishyushye ubimbarijeho kiri kumpaye ka mukaru cyo kama icyayi cy'amata ibindi kuma ngo kakande k'ababyeyi ntabwo igikoma cyo njya nibyo ubashe ndekada byarananiye rero byatumye nibaza ibintu bibiri aba bana baje gushyira hanze mugenzi wabo bose batoraguwe ku muhanda batoragurwa n'umuntu barerwa n'umuntu munsi utakiriho uyu munsi ntakibarizwa ku isi ubu byagakwiriye gutungura abantu yuko umwe yakwitwa igisambo ubu muntu wakwita keza igisambo n'umuntu tukabyumva ni umuntu waba utabarizwa mu nzahuke kuko abaye ari ubarizwa mu nzahuke zose ni igisambo afite nk'imyaka ingahe yaba keza ari muri za 20 na irenga n'abo bandi bari mu myaka 20 na kuko umwe muri bo afite n'urugo urumva rero kuba cita yari yagize uruhare rwo gutangaza umwana w'inzahuke akamusabira n'ubufasha akamuvugira mu rusengero kumusogorekeza nyakwigendera mu ijoro urumva no ku manywa nabwo yarongeye abisubiramo ntatangaza umuvandimwe wa Pasteur ni ikimenyetso kigaragaza yuko hakoreshejwe ririya zina ryitwa keza n'ubwenge bwa keza kugira ngo iryo tsinda ryose ribone uko ryiba aba diaspora bakoresha indi turufu yo gutangiza umushinga witwa inzahuke organization icyo nacyo ni igikoresho cyo kwiba aba diaspora impamvu ni iyi uburyo bw'amafaranga yego nyine impamvu ni iyi aba bana bose bahaba nta n'umwe baragira igitekerezo cyo kumukwikirira isuka babashakira imirima bajye guhinga kandi mbona bakata keka haba bagize isabukuru none se wakata keka ukabona umwanya wo gukwikira isuka ukajya guhinga si ukubashimisha cyangwa se kugira ngo kubashimisha ni kimwe none si aba diaspora bazajya bahora bakora bakorera itsinda inzahuke nta yindi miryango bafite yo kwitaho aba diaspora bakwishimira kuba ari abana baherenwa n'agahinda kandi n'ubundi nizi neza ko bavuye no ku muhanda none se kubera icyo umuntu uvuze kuri iri tsinda ahinduka umwanzi w'abantu bose byo kutabitekereza kandi ahinduye umwanzi n'aka gatsinda kitwa abanyamakuru babiri bakereye ubucano bakishyura amafaranga y'amakomanteri bakirirwa batubeshya aho ngaho nako n'akabazo ubu si imipango yabo turayiyobewe mu minsi iri imbere
hagiye kuvumbuka saga witwa Firdaus ufitanye ibibazo na Sabe wowe ngo umunsi twakoraraga ikigano cyafungishije ndimbati icyo gihe wari wambiye yuko ikigano tuzakorana kizavamo miliyoni 20 uzampamesha habe ni rupia habe ni note ya 5 wa maya agiye kumushyira aha ayo makuru yahagazaho neza yababa wejya kuri Firdaus official nawe sigaye afite channel ujye kuri DC Rwanda urasanga Firdaus yamaze guteza aho ibirenge ejo bundi uyu Bishop Gerard ahanura irias video ye yo guhanura ubukwe bwa Preskide abako butazaba yacishijwe ku Isimbi TV ivugwaho n'uwitwa Junior Giti icishwaho ikigabo kimaze gukorwa bihamagareje barumva ngo ufite amafaranga ngo wishyure iki kigano ntitugisohore cyangwa tugisohore ibyo byabwirwaga nde cyabwirwaga Gerard abakoze ikigano aribo bahamagara nde Gerard Gerard abavuga ati none se nabahangaye kugira ngo mutansebye amana aturatanga miliyoni 2 baca amafaranga uribuka ko na ndimbati hakorwa ikigano nabwo nawe ngo bamuhamagaye bakamubwira turatanga akantu ntitugushyire hanze cyangwa nta kuri butanga urumva none se ubwo urambwira ngo ibyo bitangazamakuru bivuga ngo uyu munsi twitege ko Firdaus agiye kugaruka mu itangazamakuru avuga kuri kesi y'amafaranga yari guhabwa atahawe cyane rwose miliyoni 20 zagombaga kuva zavuye mu kiganiro niko ari yejeru ubu nkubu tukaba dukoze ikiganiro ukanyizeza ko kino kiganiro kiri burebwe kikagira miliyoni 20 ese koko ibyo byarabaye koko niba warakurikiranye amakuru neza wenda ukayatohoza none se narakubwiye ngo abasangiye ubusa bitana iki ibisambo Firdaus nibaje kuvuga ko Sabe yamubereye igisambo urumva adafite ibihamya bigaragaza ko yamubereye igisambo iraza gusaba kugira ngo ebiri ya nkuru ahaniri we yirebe none zibyo ndi kuvuga wagira ngo ndi kuvuga ibintu ntatohoje kugira ngo turebe ino nkuru ahaniri ya kuri DC Rwanda kambanze ndebe kwanuza kwande kwasabe ku Isimbi TV Isimbi TV warebye kuri DC Rwanda ko ku Isimbi TV twese tubizi ko Firdaus yaciyeho urirwa wivuna ujya he ko nkurangiye ayi nkuriri nese iyo bagomba kumwezamo miliyoni miliyoni 20 niyo kuri DCTV cyangwa cyane yo kwasa Rwanda kwasa kuri kwasabe eh ya nkuru yakoze ya ndi yashijemo ndimbati eh reka tubane turebe inuza views ifite kugira ngo turebe nahandi kugira ngo tuzye tuvuga ibintu twabanje kureba neza tubitohoze ino nkuru ndashaka kugira ngo tuyirebere hamwe yagiyeho ku itariki yagiye kuri itariki 8 z'ukwezi ubwo ni match ukwezi kwa 4 2022 imaze kurebwa n'abantu bakabakaba 172,274 na 274 imaze kugira likes zigera ku 6,608 noneho ikagira komantere zingana n'ibihumbi 4 iyi nkuru ikaba inariho inapininzo rikatuvuye mu buryo bwa YouTuber ikayipininzo ni muri ya Firdaus nashaka kuvugira hano ariko iyi nimero iherwa na 355 reka turebe kuri DCTV naho turebe iyi nkuru kugira ngo tubihurize hamwe tuvuge ibintu dufitiye iyi nkuru yo kuri DCTV nayo yagiyeho ku itariki 20 bivuga ngo ni uyu munsi turi gukora kino kiganiro
imaze kurebwa n'ibihumbi 8 n'abantu 2 views kagira likes 46,000. Imaze kugira commentaire kano kanya tuvugana 27,000. Ibyo nibyo biri mu biro turimo kureba kano kanya. Nshaka kugira ngo noneho tubikomozeho neza kwa kuto turimo kugira ngo tubanze tujye tureba imbari n'ibimenyetso neza kugira ngo tutaza gusobwa. Kwanza titre sivuga ngo ya. Titre yayo iravuga ngo Frida usudo mu tubiri ngo nakoze ikiganiro nishyuza Sabe miliyoni 5 cyangwa se 5M ngo cano yanje barayisiba ndimbati tubanye neza ndimbati tubanye neza yego ariko urumva ko akabazo ka miliyoni 5 ziri kwishyuza miliyoni hano zirumva ko zirahari kari kanyu tuvugana zirahari bivuga ngo kari akagambane nyine boye bose n'ubyumva nyine ko ndimbati yagambaniwe ahubwo ubutabera burenganure ndimbati kanisho bundi nano ni kirego cyari cyasubiye muza mu bugenza cyaha bavuga yuko ndimbati atarimo kubahiriza cyangwa se atarimo gutanga indezo z'abana be bimanga cyane cyane umugore ko avuga ko yuko abana be bakomeje kumugora cyane ndetse nanakazagira ko kuba yabona amafaranga yo kubatunga none ko yagarutse kwa Takasabe ubwo nasaba afitemo abifitemo uruhare yagombaga kurera abana cyangwa yari yizejwe kizo miliyoni 5 hari cyo zizako buse wasanga ndimbati afite ayo makuru y'izo miliyoni 5 akavuga ati nubundi kigano mwanyozeho kikamfungisha cyaguhereje 5 butunze mabo bana wenda ndimbati akaba yarabaze ati izi miliyoni 5 umugore azazikoresha zibyaza umusaruro zizantungira abana wenda mu myaka 3 nyuma y'imyaka 3 nibwo nzasubiza amaso inyuma nita kuri abana kuko nayo ndi kwisuganya igihe narimaze ndi isheni uziko ushobora gusanga arimo arishyura umwavoka nese ngo tuvuge ko aya mafaranga nubwo bayumvikanye bara na kavansi yigeza muhereza buriyara ibyo ngibyo wazayibaza Fridaus kuko impamvu mbivuze ndi kukumvisha uburyo bw'imiteguro yabo nyamara abantu biriya cyangwa abikurikira babibona bakagira ngo ni imiteguro irimo kuri kandi iri imiteguro irimo amanyanga n'ubugome bugamije gushakamo amafaranga eh Fridaus ni twamuhamagara live tukumva nta kibazo niba ufite nimero ye icyo bintu waje amagara live tukumve kwa twitaba biraza kudufasha cyane ubwo abaye twitabye na mahire yaduha makuru ubwo ajya atatwitabye nyine ubwo nabyo ni ibibazo iracitse reka nongere bwa kabiri telefone ndumva iri kure bo barabyo byose nabona ni uko twamuhamagaye araza kutuvugisha ariko nshaka kugira ngo ziki nshaka kujyaho no utubwe neza nk'umuntu wakurikiranye no nkuru neza kuba umuntu ashobora kuba yakuri ikiganiro runaka kuri cyano runaka n'umuntu runaka kugira ngo ashyirishemo umuntu runaka azabone inyungu y'ikintu runaka ku giti cyawe wumva ibyo bintu bihatarimo nko sinzi uko nabyita nk'ubugambanyi nabyita iki ubundi abantu ni babi mu bandi kandi buri muntu wese aharanira kwiyereka abantu ko ari mwiza ariko icyo umuntu abiba nicyo asarura
kuko nk'ubu ngubu ndimba ati namenya yuko uriya mwari kazi yakoze ikiganiro kuko yari yashukishijwe miliyoni 5 kandi nawe yarabanje kuyakwa yanga kuyatanga none amaze no gukora ikiganiro ndimba ati na warahamagarwa turatangiza nizi kugira ngo udasebe kuko inkuru dufite yanagufungisha urukumva ibyo byose nuza kubisuzuma uraza gusanga nubundi biba byateguwe ku nyungu z'umuntu ku giti cye yego nini mpomberaha ndungukiraho ariko reka hose ngerageze nshaka uburyo hose nahungu kira uracyumva rero turambiwe ibi binyoma bigamije gushirishamo abantu ntabwo sabe cyangwa se nta munyamakuru numwe Alo Frida uraho neza uraho neza eh nitwa Mwire Jason ndu munyamakuru eh nkora kuri MGTV Rwanda eh hari inkuru ne nabonye wakoze kuri DCTV Rwanda ivuga ko mu kiganiro wari yakoranye na Sabe mwe mwarumvikanye miliyoni 5 nashaka kukubaza ese koko izo miliyoni 5 nkuko mwazumvikanye yaraziguhaye ariko nashaka kugira ngo unsobanurire niba bishoboka arahubye ariko icyabashe kumbwira arambwiye ati ntigende ndebe ikiganiro ariko burandaza kongera buramuhamagare ariko urumva ko niba mbwiye ngo ngende ndebe ikiganiro buriya bikuye mu kiganiro yatanze barumva adashaka kongera kugira ibindi wenda yarenzaho ni uburenganzira bwe no gutanga n'amakuru ni uburenganzira bwe ariko nshaka kugira ngo dukomereze aratwari turi ibyo bintu buriya sinabyita nko kugira ngo umuntu aci nyuma ku ruhande undi muntu kugira ngo abone inyungu y'ikintu runaka kugira ngo ahabwe ikindi kintu runaka mugire runaka ikigaragara nuko muri aba banyamakuru bitwa ko bubatse amazina nago umuntu yakwiruka inyuma adafite icyo gukuraho icyo nshatse kukubwira nabwo yakwiruka inyuma ya mama pasteri cyangwa y'inzahuke nta nyungu abifitemo ntabwo ari urukundo niba katubeshye sibyo niba ari urukundo koko rukaba ari urukundo hari n'abandi bakeneye urwo rukundo ntabwo urukundo rw'umuntu w'Imana rukubirwa ahantu hamwe cyangwa abantu ntabwo barushishikariza kuba ahantu hamwe sibyo ko nta yindi mbowe turabona Sabe yafashe ngo nayo ayipromotinga izamure ibonere inzu kuri Sabe kandi abanyarwanda bafite ibibazo bitandukanye urakoze cyane umuntu umwe ni wowe werekane nawe urukundo wese ubwa abantu isi yose ikeneye gufasha umuntu umwe ubu ntabwo umuntu umwe yafashwa ngo igihe abantu bumve yuko ageze ku rwego nawe yumve yuka ageze ku rwego rwo guko atagikeneye gufashwa ahubwo nawe agahindukira agafasha abandi njyewe hari ibintu bijya bincanga inzahuke 29 zitajya ziyongera umuryango ushyirirwaho abantu 29 tuza organization ikashyirirwaho abantu 29 nyine naho byumva ikibazo ni uko nivugira ukuri nkahinduka umwanzi w'abantu ubu nta muntu muri iki gihugu cy'u Rwanda ufite abana 29 ari abe gusa ariko
mushaka kuba mbize wenda imbere yuko intambara nawe atangize organization arahari ku wundi ufite abana 29 uyu mugabo twe turi gukorana ikiganiro afite abana barindwe yibyari 29 buretse shiraho umugore we shiraho nawe sibabaye abantu ubwo ni 9 ubwo harabura abangaye ngo 29 bagere none abangaye babura wowe ufite barindwe we ntakeneye support ubwo niko nagira ngo nkumvishe 29 niwe bayikene ariko abantu barindwe anabyara bigihugu sibyo ushobora gusanga izo mbobo zarananiye ababyeyi zikeneye kujyanwa mu igororero hariya kwa Kabuga haryo wasanga harabo zamenye ijisho zagize gute kugeza ubwo keza uvuga ngo yagutuburiye yaraguhakinze nimero yishyiraho urubuga ubundi bene nkuwo ngukimara kubona ko ibyo ngibyo abikoze kere guhita vuba vumukubita akanyafu kamujyana kubanza kumugorora akazagaruka kuburyo atazatuburira abandi kubera ko ako kanyafu katamuciyo niyo mpamvu muri kumushinja kongera gutungura fundraising ntago ije umunsi nyine ndabyumva ariko nge barampunda sinoga niba bashaka bazanyange bana guceye mu itorero kunca mu itorero se nukunca mu ijuru nukunca mu rugo rwanjye se musi yo muhuye nago ujye ugira ipfuno cyangwa se ngo uburahuca cyangwa byandese itorero itorero aho nakwemera ko ari abantu babagabo bafite uburenganzira ku buzima bwanjye nibaze banche mu rugo rwanjye maze mbemere mu gipangu mbamo banchemo kunca muri iki mu kibanda hori kinzu nagiyemo kuba ndimo ni inyungu zabo si ni inyungu zanjye kiti cyabanda hori bwo suko basesereza si ukugira gute suko basesereza none se atari ikibanda hori ntibakoresha yanjye kugira ngo barebe yuko basa n'ahanze isengero ashyiraho amatafari ahiye isengero rwubatswe nande sitwe bakirisitu sirwe turwubaka hari bije ya pasiteri yigeze irwubaka wari bwawe n'umupasiteri ujya kwibakira urusengero wenyine urasima bagura amabati sitwe tubyigurira se simu yanjye se usanzwe utari yatanze kuko ezeki byagenda bite nara yatanze katabaro na yatanze ahandi sade pleri se nese ubona yoboye ibiterane bingahe byo kwitanga nitanze ibingana iki nagiye umusanzu aho bitazarwaza mpayobora igiterane cyo kwitanga nanjye ubwanjye nahavuye ntanze ayo bayatanze nayo yarayazi icyo gihe batanze miliyoni 2 sibyo tigeze ufatamo n'ijana muri miliyoni 2 natanzemo 5 byanjye ubwo nta bwitange natanze none se ubwo butaka baguze bwo kubakamo urusengero urumva nta mugabane wanjye uriho ariko ikintu kimbabaje ku cyangombwa ntibanyanditseho sha nta mukirisitu n'umwe bandikaho ubwo hari honde hari honde urumva hari honde se hari ADPR association niyiriho dove hotel mu minsi itambutse yubakwa bari baradushyize mu byiciro ase wari wogeramo kutayatanga kutayatanga byabaga ari risiki iyo waguri umuririmbyi ntiwaririmbaga iyo waguri umukirisitu hari ikindi gihano nta serivisi wahabwaga ntiwashakaga icyangombwa cyo kujya utarayatanga iriya dove yubatse mu bako y'abakirisitu ariko yanditse mu izina rya association sha nta nubwo byanditse association ifite abantu bayiyobora niyo barimo bararya niyo barimo bararwanira mu tora abo bantu cyangwa bakuraho tubatora iyo abatwabakuragaho izayi tuba twamukuyeho kare urumva se ubwo burenganzira tubufite sha uzi kwihembera umukozi ukaba udafite uburenganzira bwo kumwirukana ngo wangaje undi ari twe tumuhemba eshanu afata harimo igiceri cy'ijana cyanjye mwana urumva nihembera umukozi none ntamfata nk'umuntu ntamfata nka bosi njye ndacyatega uwo nkoresha agenda mu modoka akabanyamadini muradusetsa kweri nitwe tubahemba nitwe tubabeshejeho mu kazi arimo moto ni miliyoni 2 sahembwa
Oya ndavuga muyo wigeze kwinjiza mu giterane. Bibaze na kugira ngo bazagwe se n'igiceri kije nacyo gutega bus. Bahita bakubwira ati mwe atabakozi b'Imana, atabakozi b'Imana ati muba mugomba gukora umurimo w'Imana. Ati ubundi nta mukozi w'Imana wakatike. Kandi umuvuga Imana bigomba kugendana na. Umuvuga buti mugiye kujya kubwiriza. Yewe mubwiye turaza kutubwiriza aha naka akagaragaza ko ari ko nta tike afite. Batabavuga tabani babandi. Uyu munsi dore mwasanyemo amabendera. Naga ari nge wayazanyemo yazanywemo na Izaye. Wagambanye n'abatinga. Izaye mupfiki koko. Izaye mupfiki. Ubwo uri kumva ntacyo dupfa. Isaba ayo mafaranga n'undi ko atashyize mu mfuka we. Umuntu winjiza ikizira cy'umurimbuza hera hera. Uri kumva ntacyo dupfa. Isura muntu niba nabikoze nko kwishimisha ko ariko yavuze kuri Twitter ati ngiye ari amabendera yabendera ngiye wacu dufite uburyo tuyazunguzamo ati muzana rebe neza nagahure nandi yabatinganye ariko kandi no muri PK Arena naho ko ari ukwishimisha ze kureba neza ari igiscreen kiri inyuma ya za korale kuri Sharom se Ngiyewe reganda haza kero bo bifite ububiko kabisa. Ngenda cukumbura. Ufite ububiko kabisa. Wayibonye? Ndi kubona korali ririmba muri bikari. Ibara ni irihe? Iri ni irihe? Iri ni irihe? Reka noneho ngushakiye aka video. Ariko nshaka kugira ngo ayo maboro nayo yasobanure neza kwa ko numvishe ushaka kubuyazi neza. Ubwo ndabufite ari umuntu wamaha ubusobanuro bwayo. Yego. Urabona arayaye? Ndabona agenda yihinduranya ndaza gusaba mu cameraman anyu kugira ngo agende yanyuzamo uko ameze naga ari ry'abatinganyi se reba uko handitse muri BK Arena ADEPR yongeye kugaragaza amabendera amabara y'abatinganyi siko handitse cyangwa niba uramenye burabusobanura ushaka kugira ngo uyu munsi noneho udusobanurire ari amabara oya bizakugarure Ariko dufashe kugira ngo abanyarwanda basobanukirwe n'ibintu ibyo ari byo ho kujya uvuga ibintu igice. Kereka nibanyemera kutazongera kunyita umusazi ubwo ndabibona muri commentaire. Kuko umusazi ntiyashakisha ubusobanuro. Ndera wari icyemezo cy'indero ufite. Iyo bataza kuntengumba ndi kubinini. Babuze uko bamfatisha kuko bantenze. Bika nkubwire. Cyokora reka mbanze mbarobesheho. Kambanze mbarobesheho wenda haru warukokera muri ibi ano no umuntu usengera ibyumba mwaramutse neza nabonye ikiganiro cyawe kuri Kiranuka TV ndi umwangirikani kandi ndi umukirisitu hari ibyo naba nsobanukiwe kuri ariya mabendera njyewe singira ubwoba bwo guhamya Imana yampamagaye inyita Yeremiya mu bisanzwe ndi umwarimu wa segonderi ariko umugabo wanjye nawe ni umwarimu wa segonderi ariko kandi ni umwarimu ushinzwe imirimo ya paruwase yacu Nago iyo nifuje kuyivuga ubwo ni imirimo njyewe ndashaka kugusobakurira ubwo niba yakwanditse kusobanurira kuri biriya byabatinganye n'icyo bivuga hari abantu bari kwivugisha ngo ari yasi amadarapo y'abatinganyi kuko atuzuye kuko n'ubu njyewe sinigeze nceceka nandikiye nyakubahwa ubwo ni umudiyakoni wacu wangirikani nyine maze kuvugana ngo turavugana ngo ntacyo bitwaye ngo ntabyacitse ngo ahubwo ngo ni abantu batagira akazi barimo barakomeza ibidakomeye ngo ntago ririya ari ibendera ry'abatinganyi
ariko soma kino cyongereza hano kiba kincanze anga hot pink sex shiraho ntuza Baranitse ngo hot pink sex red rife orange hearing yellow sunlight green nacho turquoise magic and art indigo serenity and violet and spirit ubwo bisobanuye iki ubwo ndimo ikomereze na aya mabara 9 hanyuma uze gushaka kuri Google baraguhereza ibyo RGB TQ nibi nagwa baraguha amateka yayo madarapo ubusobanuro none ubundi byatangiye ari amabara 9 aya madarapo yabatinganye yatangiye afite amabara 9 ubusobanuro yatangiye ari amabara 9 baza kuvana ibara rimwe asigara ari amabara 8 icyo nkundira imana bageze ku ibara rya 7 barabisimbuka kuko amabara 7 ariyo umukororombya batinya imana ubu bageze ubuhagezweho ibara rya 6 gusa ari naryo bakoresha ubu rimwe ari 3 4 5 6 ni hearing ewe okay noneho bakoresha ubu rero mereye kuri riri ya darapo Mothers Uni yari afite uriya mu Mothers ni umugore wahagarariye abandi bagore kuri diocese ya Byumba hanyuma diocese ya Byumba diocese yacu ya Byumba bashaka kubaka inyubako ya katedrali ya Byumba rero ibyo barimo barabizi bakeneye amafaranga babanje kuvuga ku mbuga duhuriyemo ngo n'abazungu baramya mu myemerere yabo wacyumvise ako kantu babatangarije mbere yuko babakira babatangarije yuko abari abazungu baramya mu myemerere yabo ntabwo baramya mu yindi myemerere ngo ni imyemerere yabo siyo muri ADPR ni yabo ndabasubiza nti ko Pawulo iyo yajyaga mu bihugu atavogeraga umuco wabo ahubwo yaramyaga mu mico wabo gakondo kuki mutabigishije ibyacu hanyuma se na madazi nawe yabikoze ari umuzungu ibi nibyo yandikiranaga n'umuyoboye kuri ntuza chapeli ya Byumba reka mere kuri riri ya darapo rya madazi risa na piki cyangwa irose nabonye unsaba ngo bagusobanurire icyo bivuga hot pink cyangwa iroza bivuga ubusambanyi cyangwa sexy bakomeje ngahibaze bafashe idarapo rivuga ubusambanyi barangije bariha uhagarariye abagore bivuze ngo turashaka ubusambanyi mu bagore basezeranye red cyangwa umutuku bisobanura ubuzima mbese bivuze ko bashaka ko bakomeza kubaho batavogerwa babaho nk'abandi orange risobanura ngo healing cyangwa kuva kumva mbese
tubumve ko nabo baremwe tubumve yego nyine tubumve none hano ni nkitegeko kuri bo bagomba kukirwanira bumve boni babanze biyumve babyiyumvemo none twe tubyumve twongere tubyumve ko nabo yelo bivuga sunlight baramurikiwe bafite umucyo w'izuba niko risobanura green icyatsi bivuga nature kutabangamira ibidukikije kandi nabo barimo kuko bifata nk'ibyaremwe gutyo usanga mu miryango myinshi iharanira uburenganzira bw'ibyaremwe cyangwa bw'abantu bababiganza kuko babifata nka misiyo yabo abenshi biyita aba green feeling aba green fire biita aba green fire aba green fighter yego ubwo bisobanuye iki green fighter aba green fighter nyine ubwo ni nk'abantu birwanirira okay wacyumvise ubwo ngaho soma aka ngaka aka konyine aba tarikwaza nyine tu tarikwazi ngo bivuga ngo magic cyangwa ibitangaza ama magi ndetse na art bivuga artist bivuga ubugeni n'ubuhanzi uzabasanga kandi mu bahanzi cyane mu bihugu byateye imbere ho usanga n'abamaji bazi gukora cyane acyumvise indigo siniti ubwo ni siniti umutuzo ni nayo mpamvu ibyo bisobanura umutuzo ni nayo mpamvu ibyabo babikora bucece ntago bajya bigaragambya cyangwa ngo bahangane oya bamamaza bucece nibyo wabonye muri biki arena nibyo wabonye muri angiri kandi nibyo wabonye muri ADPR Nyarugenge bagira gutyo nutamenye icyo bisobanura n'ibitureba dupfa kuba tuzi icyo bigize gute aka kasobanuye iki VO Violet ari nayo ya nyuma ivuga spirit yego Violet ari nayo ya nyuma ivuga spirit bivuga imyuka uyu mwuka wabo nibwo bashaka kuza ba mu madini ya Gikristo niwo bashaka kuzana mu madini ya Gikristo bahuzanye nyine mwakoze kumpa uno mwanya nanjye naruhutse naho bampagarika njyewe Imana yampamagaye 2012 Imana irambwira ngo nzagukoresha mu gihe kigoye cyangwa kurengana kwitorero ubu bamaze kumvana ku mbuga baramboroka ubundi nkakwereka poste ibi bintu ntago nzi ndabona niba byanditse nabi simbizi soma kano kwasa ubundi kamwereke posti menya bino yibeshye noneho noneho ahita ambwira ngo kuba baza mu ikanisa cyangwa mu rusengero bakazamura idarapo ryabo iminota ibiri irahagije kuko nta peburiste
imara iminota irenze ibiri. Aho umuntu afite fact ubwo bwino rero. Tugana ku musozo. Ibi bintu urabona bigiye kuzana iki mu bakristo karukanye? Ikintu cya mbere bigiye guteza akavuyo mu bakristo. Kabiri, bigomba gutangiza ikitwa akarengane k'itorero. Kuko harabaho kwivumbura kw'abakristo, urumva? Haze kubaho n'abandi bahinduka nk'ibyihebe. Bata n'ubutinganyi mu bakristo. Kandi ubutinganyi bwo bwamaze kwinjizwa bwejejwe. Kuzajya ubona umukobwa ari umukobwa aje yambaye ikeje ukabona umuntu. Uyu mu minsi iri imbere aya madini niyo bazahita bakoresha. Nuno agahita atangira gusaba leta kubahereza uburenganzira no n'imirenge ikemera kubasezeranya. Barashaka kubanza gukoresha aya madini akazaba ariyo abafasha mu gusaba leta. Kuko amadini yabyemeye leta se yabyanga gute? Amadini azahita bati twebwe twarabyijeje twarasuzumye dusanga si icyaha n'iki nyine twariye menshi rwose bafande namwe badepite iri tegeko muri dutoranyirize ryemerwe. Sha Ezekiel ndabona ikirere gihindutse rero reka tubwire abadukurikira ko tuzakora part 2 ngo tugasesengura neza kandi nkushimira ku bwo buno bwino duhaye ndetse tubwira ati nyamuneka naye courage nzi neza ko ntabwo uburyamye ntabwo ubusinziriye nizere ko utaha ufite ubundi busobanuro ngiye azajya nyihera uwatinye kubivuga abimpenge mbyivugire nibwirira abantu ubyumva bimurokore utabyumva ubwapfe nta bindi. Kugira ngo wibutse abantu nuza chano yawe ndetse n'imiro ya telefone kugira ngo bagiye nayo bagukurikirana. Chano yanjye yitwa Kiranuka TV bayigeho bakore subscribe bakurikira ibiganiro byaho ni iby'ukuri ariko abenshi babyita ko ari uguhangana ndetse binanteza abanzi ubundi mu bantu bafite abanzi barenze nka miliyoni nk'ebyiri ni njye muntu ufite abanzi hanyuma ya Satani ni njye ufite abanzi kuko Satani afite abanzi bitwa abakristo. Hanyuma ya Satani ni njye ufite abanzi barenga miliyoni ebyiri kandi batuye mu isi yose. Hari abo nakururiwe no kwivugira ukuri ku bijyanye n'umuryango wa Theogene, urumva? Hari abo nkururiwe n'ibingibi ndi gushyira hanze, hari abo nakururiwe na ADPR, mbese ubundi byose nakururiwe n'uyu munwa wanjye. Murakoze Imana ibamerekeze cyane.